ukibona iyi video birashoboka kuhisa umwenyura bitewe n'umuntu uri kuyikora. Naho undi ni General Benda cyangwa se General Benda, umaze kumenyekana cyane ku rubuga rwa TikTok ndetse n'ahandi. Azwi cyane ku mazina ya General Benda, ariko amazina ye nyakuri yiswe n'ababyeyi ni Mugisha Didi. General Benda avuga mu muryango w'abana batanu, akaba ari umwana wa gatatu, akaba afite umubyeyi we umwe ari we mama we umubyara. Uyu musore yatangiye kwamamara cyane bitewe n'urubuga rwa TikTok agenda akoresha, ndetse akabishyira no ku ma YouTube, Instagram, Twitter ndetse n'ahandi hose. Ibi ushobora kwibaza ngo se byatangiye gute? Byaje gute? Yabikoze gute? Uyu Benda akaba afite umwana w'umuhungu akunda cyane uzwi ku mazina ya Mugisha Nilan. Uyu musore akaba ari umunyarwanda, akaba yaravukiye ahitwa Iremera, ariko ubu akaba arizwa aho bita i Kanombe. Ese urashaka kumenya byinshi cyangwa urashaka kumenya icyamuteye kuba mu TikToker kugeza usanga abantu bakunda utu video twe iyo bari kutureba, cyane cyane urubyiruko ndetse n'abandi bantu bitewe n'ukuntu aba yambaye cyangwa bitewe n'ukuntu aba yitwara muri video ye? Mugisha Didier ni umunyarwanda nk'uko twatangiye tubikubwira. Tutarajya kurereka tubanze tukubwire ku nkomoko y'amazina ye yita ku ma social media cyangwa ku mbuga nkoranyambaga. Ushaka kwibaza ngo kwiyita Benda yabikuye hehe cyangwa yabikomoye hehe? Izina Benda ngo yarikomoye ku cyamamare cyo muri Uganda cyitwa Yakbenda, naho generali cyangwa general arikomora ku muhanzi bita Diamond ukomoka mu gihugu cya Tanzania nk'uko abisobanura. So nyine nitwa Mugisha Didi, nuko ngo general narikuye kuri Diamond, Benda nyine ndikura kuri Yakbenda none. General Benda akunzwe cyane ku mbuga nkoranyambaga, cyane cyane kuri TikTok, aho akurikirwa n'abantu batari bakeye. Dore igitekerezo cye kugira ngo atangire akoreshe urubuga rwa TikTok. Nk'uko bamwe bagiye babyifuza ko twababwira byinshi kuri uyu musore n'ikimutera kuba yakora amavideo. Ngo mu gihe cya COVID yamaze igihe kirekire aba mu rugo, kuko bitari byemewe ko abantu bava mu ngo zabo bajya mu zindi. Abona ko bitazashoboka guhora mu rugo yicaye nta kintu akora, kandi afite telefone ye ishobora kumukorera byinshi akeneye. Nuko yatangiye gukora utu video dutandukanye akadupostinga cyangwa akadushyira ku mbuga nkoranyambaga ze, cyane cyane kuri TikTok. Ngo abantu batangiye kudukunda batangira kumukurikira, ibyo bakamutera imbaraga kugeza ubwo yageze aho abikora nk'akamenyero. Buri munsi agashaka ko yakora aka video ndetse akagashyira ku mbuga nkoranyambaga ziwe. Bitewe n'ibihe bya COVID bitari byoroheye Abanyarwanda, kuko benshi bahoraga mu ngo zabo rimwe na rimwe ntibabone ibibashimisha cyangwa ngo babone ibibaruhura mu mutwe, nuko yatangiye gukoresha urwo rubuga rwa TikTok. Nibwo yakomeje gukundwa cyane ku buryo abantu bamukurikira ku mbuga nkoranyambaga bakomeje kwiyongera kuri YouTube, TikTok, WhatsApp, Twitter n'ahandi. Ngo Benda nubwo yakundaga gukora aya mashusho ayashyira ku mbuga nkoranyambaga ze zitandukanye, ngo cyane cyane kuri WhatsApp yageragezaga kuyahisha mama we akamuhidinga, akabisha cyangwa ibyo bita guhidinga mu rurimi rw'Icyongereza. Ngo kuko nawe ubwe hari amavideo yakoraga nawe bikamutera isoni kuyareba. Azwi cyane ni nka yakora yambaye ijipo ya rumbiya ndetse n'agapira ubona ko ari umwambaro w'abagore, ndetse n'umwenda barara nawo mu mutwe. Ngo bene ibyo yabihishaga mama we akamuhidinga kugira ngo ataza kubibona. Nagiye mu isoko ngiye gushaka ibigutiya mbona muri ya barambara ibyo mita mu njyo waryiguriye ni nanjye wagiye wijyana bikagaragara neza, kandi nyine nta nubwo bisanzwe ku bantu babantu babyambara ni bya kera nyine. Ngo nubwo nawe utwika inzu ngo yishe umwotsi, ngo mama yatubananaga bagenzi be bakorana ku kazi, ngo bakamubaza ese uyu ntago ari umuhungu wawe, ngo nawe akabanza agashidikanya ati uwo se uwo ntago ari uwanjye, kuko yabonaga atabikora. Byakomeje gutyo mama we bakajya babimwereka, ariko mama we akajya abona ko kuko ari we. Ngo mama we yabanje kutabikunda cyane akamuhamagara mutonganya amubwira ibya video agenda apostinga ahantu hatandukanye. Ngo ariko Benda ngo yegereye mama we amubwira ko ari ikintu akunda, ko bimutera umunezero kandi ko ntacyo bitwaye. Ngo nibyaje gutinda ngo mama we ko yagendaga areba amavideo ngo nawe rimwe na rimwe byaramunezezaga cyangwa bikamusetsa. Ngo yaje kubikunda kuko yabonaga ari impano umuhungu we afite, ahubwo batangira gukorana utu video dutandukanye baseka bishimye. Ku munsi w'isabukuru y'amavuko ya mama w'umubyara nibwo bakoranye aka video bari kumwe babyina baseka, akiga postinga cyangwa agashyira ku mbuga nkoranyambaga ziwe abantu baragakunze bateraho comment, kuko na mama we yari amaze kubona ko ibyo umwana wakora abikunda kandi ntacyo yabihinduraho. Nguko bamwe mu babyeyi bafasha abana babo mu kuzamura impano zabo. Tugirana iki kiganiro ngo Benda nubwo akora aya mavideo ngo agenda yiga byinshi mu buzima, cyane cyane ngo kuko yatangiye bamwe bamukunda bakanamushimira cyane. Ngo nubwo byari bimeze gutyo ngo niyaburaga abamuca intege, bamwe bati uri umutinganyi, abandi ngo ese wabuze icyo ukora ndetse n'ibindi.
ariko ibyo ngo nibyamucaga intege ngo uko yaramaze kubimenyera ngo nubwo babivuga ngo bihabanye n'ibyo abantu baba bavuga cyangwa batekereza ngo guko kuri we abikora guko kunda gutanga ibyishimo ndetse no kumva ko impano ye yakomeza kwiyongera ndoretse gutanga ibyishimo ngo ibintu biranamutunze ngo kuko bitanga umugati iyo ubikoresheje neza ngo sibyo gusa kandi gukora ama video atandukanye ngo biramufasha cyane kuko yageze ku rwego ahashobora kwamamariza umuntu ngo bitewe nuko amaze kwamamara umubonye akifuza kuba yakomeza kureba ibyo akora cyangwa ibyo avuga ngo nubwo bimugora cyane ngo bigezeho gufata video ngo hari igihe bimusaba nk'amasaha abiri kugira ngo atange video abantu bari buze gukunda kandi bakishimira Benda ubu ni umutoza w'itsinda rya Morios Kids riri mu mujyi wa Kigali aho yabonaga aba bana bahari ariko na mutoza bari bafite kandi bataramenyekana yigiriye inama yo kubegera ubundi atangira kubatoza bakajya bakorana ama video ndetse akazi postinga ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye kuko yaramaze kubakunda Ibi ngo byafashije itsinda kuzamuka kuko harimo abana batoya cyane kandi bakunda kubyina. Ngo ibi yabikoze uko yabonaga natsinda rihari ry'abana batoya gukandi ni byinshi ateganya gukora. Benda avuga ko mu gukoresha imbuga nkoranyambaga ahura n'imbogamizi nyinshi ariko nibimutera kubireka ngo kuko arabikunda ngo niyo yagira umuryango biragoye kubireka ngo uko bituma yishima ndetse agatanga n'ibyishimo ku Banyarwanda. Dukorana nawe iki kiganiro yageneye ubutumwa ku rubyiruko cyangwa ku bantu bakoresha imbuga nkoranyambaga zitandukanye. Umenye kuzikoresha neza dore ko hari igihe havamo n'umugati usibye gutanga ibyishimo ku bandi inama nabyirugira uko nuko baba bakoze social media bigisha ibintu byiza na gucika intege muri bo bakagumya bafite umuhate wo gutera imbere kandi bakagereza bagashaka content zagira icyo zigisha urubyiruko rwabo Ngayo nguko rero imva n'imvano yo kuba umustari ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye kwa General Benda cyangwa Mugisha Didier. Niba hano uri umustari wifuza ko twakugezaho byinshi kuri we, watwandikira kuri mail ntagaradeshine2@gmail.com cyangwa ukabinyuza muri comment section ukora likes, share, comment kuri iyi video. Njye wateguriye kandi nkabagezaho n'iki kiganiro ndi ntagaradeshine bifurije guhamuka ronga.